ザボリン社turi imbere yawe tugiye kumva ijambo ryawe umukozi wawe turamukweretse reka imbaraga zawe zimubeho ari nyinshi umwuka wera amukoreremo twirukanye imbaraga mbi mu izina rya Yesu reka icyubahiro cyawe kimugote uzi inzara dufite kandi uzi n'inyota dufite mu ijambo ryawe habamo ibyo kurya kandi mu ijambo ryawe habamo ibyo kunywa mu ijambo ryawe harimo ibisubizo by'ibyifuzo byacu mu ijambo ryawe harimo byose reka ijambo ryawe ryongera ryubake imitima yasenyutse reka ijambo ryawe ryongera rihumurize abantu bari babuze ihumure reka ijambo ryawe ryongera rikomeze abantu bari batenebutse izina ryawe niryubahwe dukomye amashyi kubwo imirimo n'ibitangaza ugiye gukorera mu ijambo ryawe dukomye amashyi kuko ugiye kwigaragariza mu ijambo ryawe ibitari bisobanutse bikaba bigiye gusobanuka ibyo tubisabye twizeye izina ryawe ryera amen amen urakoze cyane Yesu nashimwe cyane haleluya ere beteri muraho neza Yesu ashimwe muraho ku kakiro Nama baho mugisha cyane. Kambanze mba intashyo mfite zavubaha. Maziminsi miki gusa icyumweru n'igice mvuye mu gihugu cya Zambia i Lusaka kandi bampaye intashyo. Mvuye nasuye itorero rya Karongi. Mvayo sura Nyamagabe aho bita mu gakoma. Ni paruwase nshya yavutse kuri Nzega. Icyumweru cyose kuva ku wa mbere narindi Nyarugenge mu materano ya kumanywa saa sita bitaranshawa hose kandi bampaye nayo nimuzakire soma ijambo ry'Imana mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo bwanditswe na Matayo ibice 24 mu ntego yitwa kugaruka kwa Kristo ariyo ntego turimo kuganiraho mu butumire mwantumiriye mwansabye ko twazaganira kuri ayo magambo yo kugaruka kwa Yesu ubwo numvise nshimye ko twahera aha ngaha muri Matayo igice cya 24 murongo wa mbere ndasoma imirongo itandukanye ngenda nsimbuka imwe n'imwe mujye musoma iyo mbabwira Yesu asohoka mu rusengero akigenda abigishwa baramusanga bashaka kumwereka imyubakire y'urusengero arababwira ati ntimurebe ibi byose ndababwira ukuri yuko aha hatazasigara ibuye rigeretse kurindi ritajugunywe hasi yicaye ku musozi wa Elayono abigishwa baza aho ari biherereye baramubaza bati tubwire ibyo bizaba ryari n'ikimenyetso cyo kuza kwawe n'ikimperuka y'isi ni ikihe Yesu arabasubiza ati mwirinde hatagira umuntu bayobya uko benshi bazaza biyita izina ryanjye batindije Kristo bazayobya benshi tujye hakurya kuri 22 mujye mujye humba bwiye nibyo byiza iyo minsi iyo bitagabanijwe ntihajyaga kuzaruhuka n'umwe ariko kubwa intore iyo minsi zagabanywaho icyo gihe umuntu nababwira ati dore Kristo ari hano n'undi atari hano ntimuzabyemere kuko abita Kristo n'abahanuzi b'inyoma bazaduka bakora ibimenyetso bikomeye n'ibitangaza kugira ngo babone uko bayobya n'intore niba bishoboka dore mbibabwiye bitaraba muhindure tujye ku murongo wa 31 azatumisha abamarayika be ijwi rirenga ry'impanda bateranye intore ze mu birere bine uhereye impera y'ijuru ukageza ku yindi mpera yaryo amen katonze tuganire amagambo mumeze neza mugiye gukurikira mwitonze mudasoma ntabwo murangara nawe ijambo iminsi y'imperuka hamwe n'umunsi w'imperuka hamwe n'ibihe by'imperuka
ibyo bintu ni bimwe ariko bigira ahantu bitandukanira gato. Iyo bavuze ibihe baba bashatse kuvuga cyo twakwita nka periode aho ibihe by'imperuka byahereye, bavuga iminsi y'imperuka bakaba bashatse kuvuga izaba yegereje ari izagenda igera ku munsi noneho nyirizina w'imperuka. Ubundi rero Bibiliya igatandukanya ikintu bita impanda y'imperuka n'imperuka y'isi. Ibintu byombi twe tubitandukanije tubone gusobanura kuri aya magambo. Ndabona abantu basoma. Ubundi iminsi y'imperuka cyangwa ibihe by'imperuka byatangiranye na Kristo aje. Buriya Yesu aje deja iminsi y'imperuka yari ibaye, Imana yari yitangije. Muti kuki? Nuko Kristo ariwe mahirwe yanyu misi yahawe. Icyo muracyumvise? Kristo ni we wabaye iki? Amahirwe ya nyuma isi ihawe. La dernière chance. Amagambo bitangaza hano arahari cyane. Muri Matayo, hirya muri Yohana, ya yindi yose avuga ngo umwizera ntazacirwaho iteka ariko utamwizera ubu deja amaze kuricirwaho. Ya yindi avuga ngo nguyu umwana wanjye nkunda kumwishimira ni mu mwumvire. Ariko hakabiri ikomeye rihatsayo riba mu Baheburayo igice cya mbere, ni muri some mwumve. Abaheburayo igice cya mbere. Aha hantu ho mu Matayo muhakomeze. Muharambike akantu kera dukizwa twaharambikaga ikibabi cy'intusi kuko niho twabaga twateraniye. Utahashyira ikibabi cy'intusi ukahashyira umutsina cyangwa umweyo. Umurongo wa mbere w'Abaheburayo igice cya mbere uravuga ngo kera Imana yavuganiye na basogokuruza mu kanwa k'abahanuzi mu bihe byinshi no mu buryo bwinshi, naho muri iyi minsi y'imperuka yavuganiye natwe mu kanwa k'umwana wayo uwo yashyiriyeho kumuragwa wa byose ari we yaremesheje isi. Uwo kuko ari we kurabagirana k'ubwiza bwayo n'ishusho ya kamere yayo, kandi akaba ari urameza byose ijambo ry'imbaraga ze, amaze kweza no gukuraho ibyaha byacu yicara uburyo bw'Imana ikomeye cyane yo mu ijuru. Amen. Kera Imana yavuganiye na basogokuruza bacu mu kanwa k'abahanuzi mu bihe bingana iki? Kondisheni umeze neza none suko mu bihe bingana iki no mu buryo? Ariko none ubu iravuganira natwe mu kanwa k'umwana wayo uwo yaremesheje isi ari nawe yagize umuragwa wa byose. Niyo mpamvu Yesu yiswe jambo, nuko Imana yarivuganiye natwe muri we kandi yumva ngo birahagije. Donc iduhaye Yesu yumvise ngo bihagije. Nubaho yicaye iziko bihagije. Yaratuje yaratekanye irarambije iziko umuhungu azabitunganya. Ari wende? Mu muhi cyo hero Kristo Yesu. Kandi nuko icyo kizere n'ikizaramaza amasinde kuko twarejejwe muri Kristo Yesu. Nimwo twerezwa Imana ishimwe. Impamvu ahantu ro havuze kuriya nanjye nkaba ngiye kwasobanura gutya. Yesu buri yavuka kuva icyo gihavutse Imana yategetse ku isi ibarirwa ihereye kuri we. Ubu niba turi muri 2019 ni ukuva kuri nde? Kuri Yesu Kristo. Aha twibukiranye ko kuri we honyine, kuri Kristo honyine nibwo dutangiye kubara twavansa tujya imbere, naho ku bandi bami bose bamubanjirije babaraga basubira inyuma, kandi bakabara bavuga ngo mu mwaka wa 20 wo ku ngoma y'umwami Artazeruzi, mu mwaka wa 3 wo ku ngoma y'umwami Uziya, mu mwaka uyu n'uyo ku ngoma y'uyu. Mwabyumvise? Ariko kuri Kristo ntibyongera gusubira hehe inyuma bigana imbere, kuko abami bamubanjirije bo babategaga imyaka
bakamera nk'abahaye vision yo gukoreramo badateganya kwizarangira nondo yuwe ayifite yose imyaka ayifite yose sifa kwa Mungu hagari kenya hagari kenya hagafufuba naye haramba nuwiteka abandi babaraga gutyo kuko bateganye bati azafatarangije ikindi ivuka ya Yesu ndashaka kurihuza n'ibintu muzi Nebukadnezari ya Rose murumva mujibutse mu gice cya kabiri cya Daniel igishushanyo ngwino hano igishushanyo gifite umutwe w'iki wizahabu yego n'igihimba kifeza n'ibibero by'umuringa n'imirundi y'ibyuma n'ibirenge by'ibumba ibi bintu byose byashushanyaga ubwami butanu buzabaho bwose bugakurwaho niwe yabonye rivanwa mu ijuru ari ryo nde Kristo ubu rero ubwami uyu mutwe w'izahabu bwari ubwami bwa Nebukadnezari igihimba kiba umuhungu we Belushaza ibibero biba umumedi Dariyo imirundira umuperesi kuro ibirenge biba Roma muracyumvise guturuka hejuru ahangaha aya mabuye namwe yose akomere kumwe hakomera kumwe bivuga ngo kuva ku bwami bwari bwizeho ko bukomeye kugera ku bwitwa ko buriho cyangwa ko buzabaho ubwo ni icyondo rwose kandi gitangaje uko ubuhanuzi bubuvuga buzamera nk'ubukomeye bwigire nk'ubukomeye niba bitaranatangiye ari byo yicaretse iki gishushanyo cyaje kugwirwa n'ibuye riracimena riragisya ngo kugeza ubwo rihinduka gihinduka nk'umukungugu waho bahurira muki niko havuka hano nk'umuki buriya muzi ko hariho sable na gros sable na sable fin na poussière ubwo kandi nakivuze Michel ntakundi nabigenza mwihangane hari umucanga munini mucanga muto hari ibitaka hakaba n'umukungugu kiriya gishushanyo cyagize ngo kiba nk'umukungugu ngo waho bahurira muki umuyagura gihuha kiragenda ibyo bitakabira tumuka ntibyagira ishyikizo none rya buye rya kigwiriye rihita rikuriraho cyahoze niko birivuga byasobanuga iki rero byasobanaga ngo hejuru y'ubwo bwami bwose bungahe five kingdoms bwose Kristo naza nashimwe azabugwira bujajanja busye abutumuza umwuka we maze yime ingoma ubu rero icyo umuntu ashobora kwibaza ubu nonaha ari cyo gikonfuzinga kijija cyangwa kijijisha abantu yaraje mama ubuse mama yaba yarakigwiriye kiracyarahuze kidegembya turamenya yarabigenje gute igisubizo ni iki ngiki burya cyiza urya munsi cyiza akivuka ari mu bishora mudushuka mu byahi mu muvure yari yamaze kuki gwira kuko nta wundi mwana ndabona avuka ngo akanuze umwami amaso kugera ubwo umwami yavuga ati mu nkurikiranire basha abaje pe aba bodyguard mundere sha munyumvire namwe nyabwenge mumenyera hantu
ariko sha rakina n'umwana afite urinzi gutuka mu ijuru we urinzi uvuga ngo hungisha umwana urinzi uvuga ngo mugarure urinzi uvuga ngo wewe urinzi uvuga ngo mukate urinzi uvuga ngo ntimusubira ahangaha urabukinisha we ryari ibuye nirishimwa cyane nirishimwa cyane noneho niyo mpamvu muzabona mu nyigisho za Kristo akunda karenga vone huta iyo bamubazaga ngo ari kubwo bwamuhora uvuga buzaza ryari yarabasubizaga mu bwenge buzimije akavuga ngo yewe yo nga mwari muzi ko buri muri mwe rimwe yaravuze ngo buri muri mwe ubundi avuga ngo baguye gitumo Kristo Yesu mu myaka 33 n'amezi 6 y'amazina ntabwo yashakaga kubuhishura ko buhari ko ari na buhagarariye muzi impamvu ngo nuko yumva gashaka kubabwira ku bwami bw'atari ubwisi Imana nishimwe Imana nishimwe Nina mpamvu bamuzanaga mu bibazo by'imanza z'ubutaka n'imisave n'imihati yarabyangaga kuko hari abahungu bapfuye ubutaka n'urutoki n'uruyuzi bamwe ati mwigisha twagusabaga ngo duhuze amateraniro dushoje unyure wacu kuko barimo barandiganya cyane avuga ati mugende mubyikize byo sinjya mbizamo nuko ubwami bwe butari ubwa hehe butari ubwisi amen undi we Yesu amara imyaka 33 ari inaha ku isi y'amavuko ategereje gutangira imirimo murabyibutse ayitangira neza ku mwaka 33 burya ngo yari abikoreshwe nuko n'ubundi imirimo yose y'Imana ibintu byose biri divine by'ijuru babijyagamo bagize imyaka 33 narabwate kanyuzuze batazagira ibyo bandega kanyuzuze ariko se ubwo arayuzuza inaha ngaha atarahozeho ariko mana uzi ko yabwiye dawidi yabwiye aburahamu abambe dawidi ngo aburahamu atarabaho narindiho ni mukuru cyane ashimwe cyane rero hanyuma ajya kuvuga ubutumwa i Kaperinawumu mu ntara ya Galilaya simbitinda mu Matayo 4:12-17 gusa impamvu yari mujyanye mu yibuke ko ari uko iwabo bari mwa mwanzi aho twita iwabo aho twita abafamiliye bari ba mwanzi bamupinze bamuhinyuye uko kumupinga kumuhinyura nibyo muri Yesaya no muri Petero kabiri bita gusitara bamusitayeho naho twebwe agira ate aratugwira Kaperinawumu avuga y'ubutumwa ya myaka 3 aragaruka i Yerusalemu arapfa yego abatambye igitambo gihoraho abaracunguye doko misiyo yamuzanye abagize ate arayirangije sifa kwa Mungu amaze kuyirangiza mu minsi 40 nabo arabasura agira utunagenda kemuramo wahembura nk'abantu abasubiza mu buryo nka Petero yabaye inzanga byarangiye arunya musubiza neza cya Thomas cyo cyari cyabaye Joseph nacyara gisura cyakihembura amena arangije byose haleluya abohereza ahantu mu cyumba cyo hejuru aho bagomba kurindirira umwuka wera agira ate aragenda aya magambo rero mureba ni ubuhanuzi yahanuye mbere yuko apfa bari bavuye mu rusengero rw'i Yerusalemu barazamuka bajya ku musozi wa Herayoni haruguru ya Yerusalemu kuko Herayoni ni haruguru y'urusengero kuko iyo uri kuri Herayoni uba urureba neza n'umugongo warwo ndavuga rukiriho ariko nta ruhari barumuratiye bamwereka ubwiza arababwira ngo iyo abamwari muzi ko biriya murata ntabwo hazasigara ibuye rigeretse kurindi ritajugunywe hasi kandi ari kuri Herayoni ababwira impamvu icyo ruzazira ngo ruzazira ibintu bibiri Yerusalemu Yerusalemu we wica abahanuzi ugatera amabuye abagutumweho
ni kange nashatse kukubundikira nkuko ibundikira imishwi ukanga ugiye ubwo twa rero bagusenye bigende ku nguko ibingibi yavuze byahise biba mu mwaka wa 70 ku ngoma y'uwitwa Nero w'umuki w'umuroma ya Roma itangiye kugenda izamo narasenya ahasenya haheruka gusenywa n'umwami wa Babuloni Nebukadinezari n'abakarudaya bahasenya nanone mu mwaka wa 70 iyo myaka yombi irahura mu mateka gusa itandukana iyo myaka yombi nuko bimwe ari imbere ya Kristo ibindi bikaba nyuma ya Kristo abasoma mu mateka mwese nimubona ahantu handitse mu kinyarwanda ariko ndavuga mu kinyarwanda ahanditse NK ni nyuma ya Kristo ahanditse MK ni imbere ya Kristo ibimenyetso by'iminsi ya nyuma no kugera kwa Kristo ubundi bikunda kureberwa kuri Isirayeli no ku rusengero rwaho donc kunyubako y'urusengero niho bireberwa ubundi twebwe itorera ahubwo twe natwe wacu turi ikimenyetso ariko kandi kikazana tubaho ninaho ndi busoreze urusengero rwatekerejwe na Dawidi gubaka n'umuhungu we Salomo rusenywa na Nebukadinezari umwami wa Babuloni rusanwa na Zerubabeli inkike zisanwa nande na Ezira aho naho ni hakabajijishe kuko hari igihe musomo mugasanga abantu bubatse mugasanga ni benshi kuri Zerubabeli mugasanga barubatse ariko n'ukuntu na Nehemia yarubatse bikabacanga rero mpamvu ni iyihe nuko Zerubabeli yazamutse mu cyiciro cya mbere cyazamutse hashize imyaka 70 bajya ngo hiki iminyago noneho we asana urusengero gusa rehabilitation du temple ariko Nehemia we aho aziye ahurira n'icyiciro cya gatatu kuko batakimuha bitatu wo basana iki inkiki ngiyi impamvu yo kubaka biza mu buryo bubiri rumaze gusanwa rero kuri ya nshuro twakwitiye ya kabiri urwo ngurwo rwasanwe ku nshuro ya kabiri ngurwo Yesu yajyanywemo bamugenya ni nago Simeyoni yamuteruriyemo akomora kumvise rwariho rero ni nago barimo bamuratira ahangaho mwiri ku bwiza bwarwo ariko noneho ruza gusenga mu mwaka 70 yaramaze kuzamuka nk'uko yasize abihanuye aha rero hakaba hari ibisubizo bitatu yabahaye chaka ko mwumva ku murongo gatatu yicaye ku musozi wa Elayono abigishwa bazaho ari bihereye baramaze bati tubwire ibyo bizaba ryari ako ni kamwe mukumve murakurikira ibyo bizaba ryari n'ikimenyetso cyo kuza kwawe ni ikihe n'ikimperuka y'isi ni ikihe murumva ko haje ibibazo bitatu urebye ukuntu baformuleke ibibazo byabo haje ngo bitatu ibintu byo gusengwa ku rusengero bizaba ryari ikimenyetso cyo kuza kwawe tuzakibwirwa n'iki yego ikimiruka y'isi cyose cyo tuzakibwirwa n'iki urumva deja hajemo gusengwa ku rusengero hajemo kuza kwe hazamo n'imiruka y'isi Imana dufashe cyane kandi tugirire neza mu magambo atatu yababwiye bambe mu magambo atatu bamubajije ikise ngo ry'urusengero cyamaze kugute cyabayeho rwarashemwe so twabibonye uyu munsi wa none ni itongo kandi abaroma bahasahuye nabi kijura kabisa kigegera dore ko abajura bose burya ngo atari ingegera niko nyimyumva mwari mubizi burya ntago abajura bose wabita ingegera kuko umujura uzi gukora signature kamenya gufotora hepfo no harugura kamenya guhindura umubare wose ingegera ngegera ni igira ikintu kibakayiruka nko bakayihovaza hintosho bo bero bahibye ukuntu gishenzi cyane kuko bo barakorogoshoye no hagati y'umumabuye muri za juin bahanduramo ya zahabu yari ikoteyemo erega zahabu Nehemia rusana yari yarukoze kabisa uziko muri juin z'amabuye bari bakoteyemo inuza zahabu rero niyo barayihanduye uyu munsi wa none muri izo juin aho bahanduye bakorogoshoye harangaye gutyo urebamo niho abayuda bashyira inzandiko bandikira Imana
bari bagiye muri Israheli nabo barabibonye nanjye kandi musko navuyeyo baseseka mutwandiko bandikiye imana tumwe turi mu giheburayo turi mu cyongereza utwo nabashije gusoma rero turavuga ngo Elohim ubuzongera uduha urusengero tuzongera tugira ahantu ho gusengera reka n'abantu bafite agahinda mu byumve inshuti zanjye bahoranye urusengero kubise geometri ruri forme rectangulaire mpande zingahe mpande nye ebyiri zingana nibyo rectangle urwo rusengero rumaze gusenywa uwo mwanya abayisilamu bahita baprofita aho kavuyo baraza bati natwe turabuze kuruba Ibrahimu imana imahamoro niki nimigisha babadomye musigiti kandi wo bawuterekamo ari Pentagone. Wani mande zingahe? Eshanu kubize geometri. Baragenda igisenge cyawo bakimena beto. Tuwatire yo musigiti. Nta batiririyo. Kimenye beto. Ibyo birangiye. Leta ya Israeli itakambye kubibaye. Umuryango ushinzwe amahoro ku isi. Utegeka ko abayuda. Batacyongeye kurira ngo bajye mu rusengero rwabo. Kandi n'abayisilamu nabo ntibajye gusarira mu musigiti wabo nubwo ngo inzira zinjiramo zirafunzwe kandi zirinzwe n'ingabo za ONU kuva icyo gihe kugeza uno munsi ayiwe les juifs abayuda ntibajya abayisilamu ntibajya mu musigiti wabo n'abayuda ntibajya mu rusengero rwabo dore ikintu bakora rero bose basimburana kujya gusengera kuri urwo rukuta rw'itugwa maganya mur de lamentation n'urukuta rurerure rusumba ahangaha bose bagakuboha agahanga niyo mpamvu bagiye mwayibonye agahanga k'abayuda n'ak'abayisilamu bimeze kimwe bose iyi nkovu barayifite iyaba rero iza kubera ku gusari hariya hasi ariko abayuda yo iza bahagaze bameze gutya ngo ubuko kwa Elohim tuzongera tubone gutyo niyo mpamvu bakoboka twagiye tujyanayo kenshi n'ubumoboro wabo rurashenywe rumaze gusenywa rubayaho iryo tongo mwumva n'uwo musigi turimo nibyo Yesu azagaragazaho imbaraga ze nanone ngo iki hejuru yaho hantu nga harije mukumva icyo yavuze nkabona kugira icyo mbabwira nanjye Daniel 11 inyigisho zo kugaragara kwa Yesu ni ndende ku buryo ubunyina ho igihe kirangirira niho ndikerera aho ngaho Daniel 11 muhasome mwumve ukuntu havuga umurongo no pardon ni cya 12 abandi abanditse mukusore ni cya 12 guhera ku murongo 11 uhereye igihe gitambo gihoraho kizakurirwaho bagashyiraho ikizira cy'umurimbuzi hazacamo iminsi 1290 yego hahirwa uzategereza akageza ku minsi 1335 nuko igendere Daniel igendere utegereze imperuka uko uzaruhuka kandi uzahagarara mu mugabane wawe iyo minsi nishira amagambo yabwiwe nde Daniel bien sûr birumvikana aya kandi ayabwirwa mwibuke ko Daniel yabashije guseriva cyangwa gukorana cyangwa gukorera n'abami bane niwe muhanuzi tugire mu bahanuzi mu itsinda ry'abahanuzi bakuru bita les grands prophètes Yesaya Yeremia Ezekiel Daniel niwe muhanuzi tugira hano muri Bibiliya wakoranye n'abami benshi yakoranye Nebukadinezari aramuzamura yego amusobanura inzozi akora n'umuhungu we Dariyo amusobanura inyandiko ku rusika murayibutse akorana n'umumedi Dariyo yakoranye Nebukadinezari n'umuhungu we Berushaza akora n'umumedi Dariyo ariwe muzi yatonyeho cyane bigatera ishyari abandi ba guverineri bakamupangira kumushyira hehe mu rwego rw'intare cyo nishije gatatu ubungu cya Daniel hanyuma akorana nande na Kuro agace gato
kokuro niwe wimye ngoma ahita yiyemeza gucyura abayuda nkuko Yesaya rera bihanuye bivuga rero ngo ubwoko bw'Imana bwavuye mu gihugu cy'ubunyage butashye wabo yego kuro misiyo irangiye nabakubitwa n'abaki n'abaroma nicyo bishatse kuvuga ngo ngo noneho rero umwami Yesu amaze kuzamuka amagambo yose yavugaga yo kuvuga ngo ndaza vuba nimureye mu byahishu watuma Yohana kwandikira amatorero arindwi muri Aziya Efeso Simuruna Perugame Tuatira Sarudi Philadelphia Laodicea ni nuko akurikirana hose niko yavuga ngo araza vuba iyo vuba rero akaba ageje iki gihe ataraza aho niho mugomba kwitondera iyo vuba irasobanura iki kandi aka kantu byanga bikunda vankavuze imyaka murebe hano imyaka igihumbi ku mana hari imibare mwizi bita regre de trois murayibutse harimo composé na simple imwe ariya taresi indi kabya pitagore nibyo kandi ubwo nayize ryarise 77 ngaho murebe hano niri imyaka igihumbi ku mana ari umunsi umwe nuko bayikoraga n'umunsi umwe ku mana akaba ari imyaka igihumbi yego ubwo nuva ko Yesu amaze imyaka ingaha agiye ni ibihumbi 2019 birumvikana ariko mwe mumvugiye bibiri gusa mumvugiye bingahe bibiri bihwanye n'iminsi ibiri mwumve rero uwo mujya mwihutisha ngo uzaza ryari mucunguzi reka mukanire iyo punyura reka mukanarira mukipfura cyane ibyaremwe byose byishime icyavuga amaze ibiri bintu bitangaje cyane kandi please you have take that seriously ibintu bifata seriozuma kuko Imana niyo yabyivugiye mu bibaro yayo mutajya ngo yarakinaga rero kandi imibare yitanga yayitangiye kugira ngo yego ushaka kudamarara ngo Yesu aratinze afatwa n'uko byaba mu minsi ingahe ibiri noneho n'uwumva nawe yarambiwe yihangane haracyari imyaka 2000 ngiyimpamvu gutinda kwa Yesu kubakiranutsi ntacyo bitwaye gutinda kwe no kubanguka kwe byose serame mushoze niko Paul yanditse yaravuze ngo uramutsuje byaba byiza nkataha hasanga umukunzi nkaruhuka ariko uyu utaje nubwo atindaho imbuto z'umurimo wanjye zigumya kongerwa sifa kwake elibeteri mwaherukaga hano ryari nimusubize Subwa mbere aho yaza mu cyumweru cyashize umwari kwa mujano none mwaje kandi presence yanditswe transport uniforme n'imipira byose babyanditse mu ijuru hari kurakina weho haleluya twagiraga gukora si kera twabyinaga twafashijwe mutari mwabona za coaster zo gukodesha kavuga ngo izo ntambwe mwateye umwana w'Imana arazandika izo ntambwe muteye umwana w'Imana arazandika kandi koko waba ari ntambwe na te nturuka batsinda none naje mukateye katutereka araha na te sizihera amapine yikaraga ariko Yesu nabyaze kwibara mu ntambwe ndashaka ko tusome byayishuwe 12 tukabihuza n'aha hantu tukumva ikindi kintu kirimo cyane cyane iyi minsi mwumvana ntangiye kubabwira imibare yayo ibyahishuriye Yohana igice cya 12 maze muze kwibuka amagambo tunyumva Daniyeli uko avuze
ikimenyetso gikomeye kiboneka mu ijuru. Namwe niho muri se? Mbona umugore wambaye izuba ukwezi kwari munsi ibirenge bye, ku mutwe yambaye ikamba ry'inyenyeri 12 kandi yari atwite. Nuko atakirwa no kuramukwa ababazwa n'ibise. Mu ijuru haboneka ikindi kimenyetso, mbona ikiyoka kinini gitukura gifite imitwe 7 n'amahembe 10, no ku mitwe 7 pardon, no ku mitwe yacyo gifite ibisingo 7. Umurizo wacyo ukurura 1/3 cy'inyenyeri zo ku ijuru uzijugunya mu isi. Icyo cyoka gihagarara imbere y'uwo mugore waramukwaga kugira ngo namara kubyara gihere ko kiri umwana we kimutsotsobe. Abyara umwana w'umuhungu uzaragize inkoni amahanga inkoni y'icyuma, umwana warasahurwa ajyanwa ku mana no ku ntebe yayo. Uwo mugore ahungira mu butayu aho afite ahantu yiteguriwe n'Imana kugira ngo bamugaburirire yo kumara iminsi 2,260. Ntaho mwari mwayumvise? Hanyuma hepfo kuri 13, nuko icyo cyoka kibonye yuko kijugunywa mu isi gihiga wa mugore wabyaye umuhungu, umugore ahabwa amababa 2 ikizu kinini kugira ngo aguruke ahungire mu butayu ahantu he aho agaburirwa igihe n'ibihe n'igice cy'igihe arindwa icyo cyoka. Icyo cyoka gicira amazi ameze nk'uruzi inyuma y'uwo mugore kugira ngo amutembane, ariko isi iramutabara yasamye akanwa kayo imiruruzi cya cyoka cyaciriye. Icyoka kirakarira wa mugore kiragenda ngo kirwanye abo mu rubyaro rwe basigaye bitondera amategeko y'Imana kandi bafite guhamya. By'ukuri usibye wenda umwanya tuba tudafite, undi mwagombye gufata iki cyoka. Nimurebe hano, mwagombye gufata aya mateka y'icyoka mukayaturukana mu itangiriro 3:15. Abyumvise? Igihe inzoka igira ite ihanwa, ahubwo ihanwa kuko imushuka niho ari ku mungu 8. Aha ngaha ihanwa yarabwiye ngo nawe wanzoka we rero kuva uyu munsi ugiye kujyukuruza inda hasi. Nicyo gihano cya mbere ngo uhanishije buri inzoka gukuruza inda hasi iri muri punition, iri mu gihano. Naho ubundi yagiraga ikigasimbuka nka nyamwihina igasimbuka comme singe. So tu nuko abagaho cyakabiri uzajya urya umukungu ni ugiye kujya gutugutunga. Aho harimo kandi gapunition, ariko none twebwe dufitemo avantage cyangwa faveur ko kuvuga ngo kongera kubona uko isangira n'umugore si hafi aha. Umugore ntagasorome ngo nayo igire ite kabutindi igire ry'umukungugu, umugore asoma amapera n'umwembe byose hariya hejuru. Icya gatatu gikomeye ari cyo kiri aha ngaha, nshyize urwango hagati yawe n'uyu mugore kandi ndushyize no hagati y'urubyaro rwawe n'urwe. Ariko murankurikira? Urwe ruzakumena, ariko urwawe ruzakomeretsa gusa gatsinsino. Twumvikana ahangaha? Aho mugomba kwitondera abagabo twese, sibyo Shari? Iyo dushatse kugira ikintu twekaza tumena tujajanga dukoresha amano sikosa nyine ariko nubwo ariko dukoresha tuwumena nayo niko ishunga kugira ite ikarume. Aha rero itorero rikaba rifitemo avantage Kristo yarigeneye. Amen. Cyangwa facilities mu cyongereza. Kristo yatworohereje agira ati inzoka yashyize chini ya miguu yetu. Mumpera amashyi akantu ko kuyimanura akayishyira hasi yarimo akorohereza ngo bizorohe. Haleluya. Ikindi nubwo idukomeretsa Kristo ahorana umuti womora hafi aho. Haleluya. N'ubu ngubu hari abantu yomoreye hamuri ayo masaha make tumaza. Nashimwe cyane. Yezu rero ruriya rwango mureba nirwo yahereyeho yanga kumugora byara. Niyo mpamvu Imana ihise ivuga ngo we madamu, we madamu, we madamu, uri umudamu shaka, we madamu, wowe ugiye kuzajya ubyara abana ubabara.
cyakabiri umubabaro wa uzawugwira ufite inda yego cyagatatu kwifuza kwawe kose nguhereje ku mugabo na wasagira ate azagutwara buri abagore buri munsi batwereka insinzi ntitubimenye kuko umugore agubwa nabi ninda akiyisama yaba ari kubise ho ni ibindi bindi yego ariko yego mwihangane mama I'm sorry nyamari yamaze kugafasha hasi aranezerwa kuburyo aho kukiririya hasamira kandi mumenye ko abanyamahanga abanyabwenge batangiye gushaka uburyo bataribwa n'inda ntimubizi se batangiye bavuga ngo mujye muza mu munsi turemo sinshaka imisonga none umuntu gutwita ubwabyo babihaye icupa bira byose n'imikorere ya satani mwana yaremewe kuba muri nyina nyina akamutwita akabyishimira bakaganira bagakorabora bagasangira isombe n'imifupa mama wawe yaseka na ugasekasha bamukirigita na ugakirigitwa hi je simbitina ucha uyu mwana witwa Yesu sifa kwake burivuka rye ikuzimu bamenye kuvutse cyangwa uwasamwe adasanzwe oh haleluya amen yo mpamvu text aho yatangiriye yavuze ngo ngiye kubona bona umugore wambaye ukwezi izuba ryari munsi wambaye izuba ukwezi kwari munsi birenge bye kandi yari atwite mbona aribwa abazwa n'iki nibise mbona aramukwa ngo ngiye kubona muri cyoka kinini kiraje kije hafi ye ngo cyubikire kimucunge namara kubyara umwana kimurye kimutsotsobe uriya mwana icyoka cyari cyamaze kumenya ko aje ari ufite vengeance ari ufite guhora mu kuboko kwe abandi bose bamubanjirije hari n'izindi ntwari zagiye zivuka ari kuyuwe cyamenye ko aje afite guhora mu kuboko kwe nyuma mbona cyasizuye rero kirayakanura giciye muri nde muri Herode mwana aravuka kigira ngo kiramumira burundu kimurangize ngo ariko ahita asahurwa ajyanwa mu ijuru ku mana no ku ntebe yayo haleluya ajyanwa hehe mu ijuru ku mana no ku ntebe yayo hanyuma nyina we ngo ajyanwa ahantu he ko kantu kitwa ahantu he mukafate cyane ashigwa hehe ahantu he haleluya aho agomba kumara iminsi 1260 arinzwe icyo kiyoka nyuma cya kiyoka ngo cyongeye guhiga wa mugore wabyaye umuhungu ku 13 ahabwa amababa abiri manini ameze nk'ayikizu ngo ayagurukishe nanone ahungira ahantu he ho mu butayu ariko he aho agomba kumara ibihe n'igihe n'igice cy'igihe arinzwe icyo kiyoka ndashaka kumva ibintu rero niba mwakurikiye neza umugore ahungishwe kangahe musubize très bien kabiri amen ahungishwe kabiri sifa kwa Mungu mwese mwiteguye guhungishwa kangahe ugira ngo burya buriya kuva twakizwa Kristo yabyara itorero amen turi ahantu turindiwe icyo muracyumvise rya jambo Pawulo n'icyo bakora abafilipi 3:22 ituzurana nawe itwicaranya nawe mu ijuru mu buryo bw'umwuka hanyuma abakorosayi igice cya 3:1-3 ahavuga ngo niba mwarapfanye na Kristo yego mujye muhoza ibiri umutima kubiri hejuru mu ijuru atari kuri mu isi yego ngo uko gihe mwapfanaga na Kristo ubugingo bwanyu bwahishanywe n'ubwa Kristo mu mana iyo mirongo y'imbahaye nibereka ko malgré que nubwo turi mu isi ariko tufite ahantu tubarizwa donc
mubyumisha zanje mu buryo bw'umwuka dufite ahantu tuba Yesu nashimwe harinzwe harinzwe mwami nashimwe cyane tuzongera kuva tugiye duhawa amababa muri iyi minsi yose mutarahabwa amababa mwese abujujwe mwuzurizwaho muri aha wagenza amavi wasetereza ikibuno kuri iyi altari mwese naha ntahura nakoze umutwe kuri ibintu bibahugijura muzi impamvu mudarenga ahangaha nuko muri mwebwe muracyahangaye n'icyo kintu bita force pesanteur donc turacyafitanye isano n'ubutaka nubwo turi hejuru twavanyweho mu buryo bw'umwuka ariko turacyafitanye isano n'iki n'ubutaka niyo mpamvu isigirite idukurura muri ko turacyafite mwiki udongo ubutaka buracyarimo hano niyo mpamvu mwihindurwa rya nyuma mwihindurwa rya nyuma bibiri ivuga yuko tuzahinduranywa n'abazaba barapfuye Pawulo yandika aravuze ngo ntimwibeshye na gato ko ari mwe muzabanza ngo nuko muriho no abapfuye biza niwe bazabanza bazurwe natwe abariho duhindurwe tujye kumusanganira hehe mu kirere iyo operasiyo izaba mu mwanya nko guhumbya rero ntimwikinishe kigira ubwo tuzava aha niho ngiye gusoreza tuzava aha tujyanwa ahandi hantu hatari mu ijuru ako muri teolojiya batubuza kukavuga utari bugasobanure kirazira kumwigisha akatsibura aho ngaho agaceceka akabasiga mu kera gate ejo bundi mpanda nivuga muzava mugiye he nako nshaka kuvuga mwari muzava mugiye kana musanze imana aho wenda kristo azatuvana ino sifa kwake haleluya tangira wumva uzamutse kanzinya kristo amen azatuvana hano mu kanya guhumbya twahinduwe twamaze kwambikwa indi mibiri tabona sha kandi umubiri umeze nk'uwo nawe yazukanye sifa kwake abapfuye bizera niwo bazabanza kuzuka bwa mbere duhinduranwa niyo mpamvu bizuka ari ingahe ari ibiri abe yabageneye akabo kamwe k'ubufindo sha ka gutya pyo badusanga hano pya twagiye mana nishimwe mana nishimwe mana nishimwe tumusanganire he ku bicu mu kirere atujyana ahandi hantu hacu hateguwe hatari mu ijuru ku mana ariko ho mu ijuru reka babwire ko kristo hafite ntabwo yahabura abize geografi muzi ko hari ibyo bita le neuf planete imibumbe ingahe icyenda uyu munsi wa none aha mwicaye ni ku wa gatatu ntabwo mvuze umunsi mvuze umubumbe ubu aha mwicaye ni ku mubumbe wa kangahe wa gatatu ari witwa tere munsi yacu hari ibiri hejuru yacu hakaba ingahe itandatu mwakoze ngo none se ubwo Yesu azatujyana muri umwe muri iyo no ntacyo tuzi ni ahantu hacu gusa bireva ngo ni ahantu hacu reka mvuge rero akantu azadukorera mu myaka itatu n'igice tuzamara nayo nawe iyo myaka itatu n'igice ngo nabirangire kandi niyo bihe ibihe n'imyaka ibiri buryo igihe kikaba umwe ubwo ibaye ingahe itatu igice cy'igihe kikaba amezi atandatu igice cy'umwaka nyine twazayidime iyo myaka itatu n'igice iyo uyibaza ukayikuba niyo ihita ibyara iminsi 1260 aho kanya noneho ishobora kubyara 1290 iyo hajemo bya bindi bita anebitekisiri murakubise kuko hanyuma rero nitumara kugerana nawe hejuru aho adukorera ibintu bibiri icya mbere cyitwa kudufasha gutunganirizwa imirimo
nubwo muntu mukora imirimo neza inaha mukumva mwayikoze neza mushumba agateka akazi akabasabira umugisha ugasanga mbizi icyuya kingana gutya Kristo azadufasha kuvanamo turimo twiza tuboneye turi bien présentable nkavuze mu gifaransa kandi kiryoshye kuri kumana karyoshye kwa turimo turi bien présentable kandi mu mukora prononciation uturimo turi bien présentable donc mu kinyarwanda uturimo mbese tuberanye no kumurika uturimo wa murika sans honte udafite ikimwaro yesa azadufasha kuyitunganya mu mirimo yose nkoze mu myaka 40 nkorera Yesu kuko no kuvira ngo n'icyende usange dutemuje mugena Yesu dutemujemo nkutwe iminsi nk'irindwi Leva bakayura bari waje buriya ngo Yesu Kristo kayo uzabona mpa nk'amasaha nkani wowe danke buriya ibintu bya Yesu birarenze bibyetwahereye reba muzeruje urama reba bo ngabo n'abandi aho gusera abandi ni bandugira ngo baraho bakuru ndanje noneho usange vraiment nge na Yesu aramfashije yego agenda avana mutunu dufite ubusembwa twigizayo amina ansigira utwiza haleluya urumva we azabimfasha nk'umuntu uzibinezeza se naho upfa gukora ntuzi nibinezeza so mwese mwirekure mu mumpera amashyiko azadufasha azadufasha haleluya ndamukunda Kristo garisi azaturwanaho sha azaturwanaho azadufasha gutunga butwemerera kubonana n'Imana niyo mpamvu Pawulo umwandikira yandikira Timoteyo yaramubwiye ngo iba mu mucyo utegerwa abigisha muragutse umurongo itura mu mucyo utegerwa nta wigeze kuyireba aba mose batubanjije uzarebe uzarebe ba mose ari mose yibwira ati ndashaka kubona kabisa twagiye twahereye dukora ntakuzi kora nawe ntakuzi ndashaka kukureba kandi mu maso nkunyere ku mugongo uwo munsi yaramubwiye ngo uramutse umbonye wapfa gusa wihangane ndanyuza kugira neza kwanjye ahuriye sifa kwa mungu umureba tuba twatokombeye tuvuga ngo twabonye imana yose ngo ugende n'amaguru ah baba abari kugira neza yacishije hano aho hantu tuzamara imyaka itatu n'igice yego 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 hagize umwana w'umukobwa uzana ubasha hagize umwana cyangwa umukudamu hagize uzana umwereke iyi zira rata mu mamotse kuntu mwamoteraga mundega amaboko none ndahamagara ukuza ntagira none waje se mwasomye ibyahishuwe 21 harimo ngo ngiye kubona mbona Yerusalemu nshya amena mbona Yerusalemu nshya haleluya irimbishijwe imanutse dabori imanutse imanutse hehe mu ijuru irimbishijwe nk'uko umugeni arimbishirizwa umugabo we amena mwagira ngo iriya Yerusalemu nshya ni iyihe mwajyaga mugira ngo ni iyihe ngihagaze aha mbamenyeshe ko hari Yerusalemu nk'ubutaka na Yerusalemu nk'itorero donc il y a Jérusalem comme terre et Jérusalem comme les saints habera ba Kristo donc tuzamanuka twe nande na Kristo tumaranye ya myaka imirimo yaratunganijwe natwe twaratunganijwe amen tuje kwimana nawe ingoma hehe Yerusalemu hefaria hefano hari hefu sifa kwake iyi guverinoma iyi leta iyi guverinoma haleluya habera mwese bazaba barazamutse muzayikoramo mufite imirimo we hano ko katambaro zana nabiriye ugatikira cyo ngaho amen
Amen. Tuzayikoramo gusa muzirikane ko hari ministeri zitabamo bien sûr. Iziriza no. Izubufuzi no. Hallelujah. Tuzaba turi abatambyi n'abami bo mu bwami bwe. Naratangaye bene data, naratangaye. Yemwe murande bamwe sebade. Nitumanuka tuje Yerusalemu hariya hepfo. Hariya do hariya mureba. Ajya ijambo mujye mwumva ngo tuzicazwa ku ntebe ducira imiryango 12 ya Israheli imanza mumenye katari imanza komu uregwa komu umurega komu kwiregura komu abashinja urukiko mu mwiherero no byo handaga ntacyo tusajyamo no carashankwiriki urahaye mwa tukicara Yerusalemu icara nta kibazo icara tukicara hehe Yerusalemu uwo mwanya abayuda n'indi miryango ya Israheli tizeye Yesu bazahita bumva babaye kundane batsinzwe kuko izo ntebe twicayeho zagomba kuba ari zabo en fait c'est ça qu'on jugera nuko tuzaca imanza tajya ngo bazarega mwiregure abashinja abashinjura ryo handaga ntacyo turimo twebwe bakibona nicaye aho bagombaga kwicara kondane niyo mpamvu bibiliya bahugura mu Baroma 11 ibabwira ngo amen muramenye mumenye ko aho mwatewe nk'ishami hari hahwanyu wirindi iryahwanyuwe yego donc l'ancien branche ishami rya kavukire ryahwanyujwe no kutizera wowe uterwaho no kwizera ayiwe data we data twese we data twese data twese biri kavuga ngo umenye kuko ari ukugira neza nawe ugume muri uko kugira neza ngo uko nutaguma muri uko kugira neza nawe uzahwanyurwa hakavuga ngo Imana itarababariye mushemeye kavukire ntugenge izababarira wowe itonde shuti za Kristo. Okay, tugeriye sare muri twicareyo. Amen. Twimeye ingoma nande na Kristo wacu. Amen. Uwo munsi icyo gihe nibwo azaba abaye noneho umwami w'abami. Yego. Mutware twara abatware. Prezida w'aba prezida. Yego. N'ubu ni we ariko ntabwo bavyumva. Tugera zategeka isi ayitegekeye hariyo. Nange Michel ndimo. Tuhabe aho tuzatura na Kristo tuyoboye niho azatererwa igitero ngwikiyemo niho igitero kizamuterera icyo mujya mwumva cyitwa intambara ya Gogi na Magogi mujya mwumva se Gogi nande na Magogi burya Gogi na Magogi yego ni amazina y'abantu banabayeho ariko bevuze sud et nord hepfo na haruguru mwabyumvise bazamutera rero bagota mu rugukundwa ariwo mu rwo wera yego bateye prezida hakorera ariwe nde Yesu musomyeshuye 17:14 twumve ibyayishuwe 17:14 haravuga ngo iki mwagire vuba murasanga havuga ngo bazarwanya umwana w'intama nahageze se bazarwanya umwana w'intama ariko umwana w'intama azabanesha kuko ariwe mutware utwara abatware n'umwami w'abami
kandi abari hamwe nawe bahamagawe batoranijwe bakiranutse nabo zayinesha tapesa contrat et ne savent dire akora bigandoria ne sovance andrai bazarwanya umwana w'intama ariko umwana w'intama w'Imana zabanesha kuko ari umwami w'abami n'umutwaro kandi abantu bari hamwe nawe babihamagariwe batora nijwe bakiranutse batashinda kabisa tutashinda pamoja naye tutashinda pamoja naye tutashinda pamoja naye na wazai nesha amen ngari muzikyo ngiyo hariyo ntambara ya nyuma kandi gitangaje kugo tumurwa wera turiyo na Yesu bizaba ari ibintu bamaze iminsi barwana nabyo amareta yose za Suisse Amerika nahandi n'urwanda rwanyu rutabuzemo bazabamaze bafite ikibazo cy'imyaka bamara imyaka 3 n'igice cyo kubura abantu we ekino save pa la où ils sont bataza ho bari tuwazaide utaza hano baturage bagiye muzi kuntu mu president akunda abaturage uyu akunda abaturage sibyo nubashye kiruhura bamuvanayo afite indege imufotora mu mazi muri yanze kaje kumuzana kamushinguza uri akunda abaturage cyane ni ikibazo kumva abura abantu all nation yose dispari arufajiri yose pe ntawahonotse kuboko ntawacitse ku icumu elayo tato twisubiye beura bose bagiye David na rubazinda bose pa uzehera ujura maninda ye yose barangiye yesu avuga tumba mu mirenge yose utugari n'imidugudu murambwira aho abantu trois ans et demi amareta yose akomeye akoresha ubushakashatsi babuza abantu nana trace muzima vuna trace mukuza mugo kwejo bundi nta mirambo tuzasiga cyakada hazaho transformation guhindurwa kudasiga n'ingonda habe n'urufuze shabadi muzima kandi vimu mujye mureka nigisha umva ntabwo tuzasiga ingonda nta rufuzi nta macandwe nta ntumbi nta murambo nta mezi nta gifu tuzahindurwa mumenye ko ubu ngubu niburi imirambo yabonetse irashyingurwa leta igashyiraho ikiriyo ikamanura amadrapo after some time tugasubira mu buzima usanzwe turiho kizaba ikibazo kuva tujyanye tumara neye imyaka hejuru ahangaha byarabayobeye twikoze Yerusalemu nta makuru ariko mwanyemere nkababwira ukuntu bizamenyekana David wambariwe na Sipiriyane nkababwira ukuntu bizamenyekana narababaye ariko narashize ngo bizavugwa n'umukristo wasigaye ako karambaga nkapfa umuntu uzavuga ibyabaye nyuma y'imyaka 3 n'ingahe n'igice ndetse narenga kuko turi Yerusalemu ngo n'umuntu uzaba yari umukristo azi n'ibi byose twigisha ariko yasigaye ngo ni uzahaguruka ajye gushaka leta abwira ati mva dore igimwahereye murakoresha amafaranga menshi vraiment ku byogajuru mushakisha abamarine baracubiye byabaye ubusa mugerageze mu bicyasigaye mumenye gupfusha imari ubusa y'igihugu ni Kristo wajyanye abe amen
kivuga ko kantu ngo madini na matoro basigaye n'abashumba n'abandi bose n'abaturage basanzwe ngo bazavuga ngo yewe ngo nkabibona dis ngo nkabibona shawe ayaya nkabibona shawe yewe hagiye babandi bajyaga bakabya gukiranuka iyo jambo ngo rizavugwa nimushaka kubisoma muzarebe agatabo kitwa impanda y'imperuka muzabisangamo kaba hariya muri libri kagura 30 cyangwa 50 simbizi impanda y'imperuka ko kitwa kajya agatabo urumva mwabyuze ngo bazava ngo nkabibona disi hagiye bajyaga bakabya gukiranuka ubu rero muri no minsi umuntu arakabya gukiranuka mukagira ngo yerenze umusaraba ariko ukurikije uko Daniyeli yabibwiwe muri gice cya 11 n'abanyabyaha urimo barakabya ibyaha ni muri iki namwe mukabye gukiranuka rero niba kabya kwandura dukabye kwezwa niko handitse meza mi amen aho hantu Yerusalemu niho hazaba ikindi kintu gikomeye cyo guha favere amahirwe abisiraheli babonye Yesu yajyanye itorero bakamwizera bamwizera bagasanga nta gicunguza amaraso abaha amahirwe yo kumena ayabo icyo gikorwa kizaba hagati iyo gihe tuzaba turi mu kirere twagiye yego no kumanuka iyo periode hazaba ariho kubaha akantu kitwa kugarura abisiraheli kurerayo yabo abari mu 11:25 abo bazizera kristo ni abatamwizera ubu mumenye ko isiraheli buriya irimo ibice bibiri mbibabwire nabyo irimo igice cy'abisiraheli bizera yesu harimo abakristo hakaba noneho igice cy'abayuda ruguru muri yerusalemu kisont encore en durusi bakinangiwe iki imitima badashobora kumwakira bamwe bavuze ngo umva nabambwe maze ayo maraso azatubeho twebwe abo ni bashobora kumwakira ubu ariko ngo naza ajyanye itorero yewe bavuge bati yewe yo uzi ko uwo twanze kwizera DC yariwe burya DC yariwe oh my goodness yariwe sha uza turamwizera nibajya kumwizera basange ntacyo ngiye kubambwa ntandi maraso acyongeye kumena maze rero uwo bazaba barize yariwe antikristo reka tuzagenda dusogongeyeho ngo maze abababaze kabisa umubabaro rero azababaza iyo torture niyo bazavamo iki amaraso ayo maraso abari bacungura bamenyeshwa ayo mahirwe mwese abanteze amatwi mumenye ko ayo mahirwe azahabwa gusa muri famiye ya Yesu ntabwo azahabwa mwebwe abagikristo nta mujyarwanda nta munyamahanga ufite ayo mahirwe utazibeshyo ngo uvuge ngo nange nzemera ngo mva yanjye ngo ndebe ko yancungura wowe yagucungura yarabonetse ariyo ni amahirwe yahawe bo gusa bonyine mwabyumvise heza gira umwigisha uri kwigisha ngo agushuke ariko naratangaye ko nubwo bazavayo ngayo akabacungura disi ngo ntabwo azabahesha amahirwe yo kubarirwa mu mugeni mu bageni kuko umugeni ni uwakowe na ayande he Yesu abo bazahabwa gusa amahirwe icyo kintu bazakora kizabahesha gusa kuba mu birori bya Yesu yarongoye mu bukwe bwe abyayishoje 19 hahirwa batorewe gutaha ubukwe bariya bazataha ubukwe ko muri izo mvite bicare cyo gukora mu byicaro by'umuryango wahoze Rwanda hari uwa Yesu ariko mu gihe Yesu azatuzamuka nagiye kutumurikira Imana niwo nsoreje ntibazajyamo kuko ubu ntabwo bacunguwe n'iki n'amaraso ye azatumurikira Imana nibyo musanga muri Zefaniya 3:17 avuga ngo izahaguruka ayiwe bizagira ite mukabyara izava hasi itunezerwe iririmba harimo akandi kantu kavuga ngo izaruhukira mu rukundo rwayo niko kanditse muze kugasoma ni mugera mu rugo ngira ngo izaruhukira mu rukundo rwayo nasonye ibindi bitabona amakomantari byose nsanga ngo nemo sizagira ivuge ngo aho ndababonye basha ni badi muraje basha ngo
yitse umwuka kenshi ngo ahumuraje banyawe yo muraje itangire rero igirite iririmbe ibyo rero nsorejeho ntibiri hahandi yesa azatujyana ejo muri tugiye ntibiri ni Yerusalemu tuzongera tuzamurwe tuyisanga mu ijuru ryayo ryera aho tuzayisanga bwa nyuma ikanezerwa ikiruhutsa ikaririmba niho hitwa mu ijuru ahandi hose ni mu kirere murabyumvise kandi niho tuzabiteka n'iteka ryose buri butaha umwami naduha umwanya muzareke tuza dukora imibare muzasanga iminsi imana yamazire imisi ikaruhuka ku munsi wa kangahe wa karindwi ni nayo isi izamara ibayeho turuhukane nayo ku munsi wa karindwi dukoresheje ka kabare n'abashyiriye hariya ngo dufite akanya twakaba hano none ariko mukihorere mukareke wirekarama ashaka wirekarama ihangane nakubonye urimo arekarama mushinyirize mukomereze aho ngaho mufatiraho mufatiraho mumenye gusa ko nitubana n'imana turuhukanye na iteka ryose icyo bita eternite urwo rugendo rwose nababwiye nta eternite irazamo icyo bita iteka n'iteka nta kirazamo kuko turava mu bintu bimwe tujya mu bindi iteka rero niryo tuzamarana nande n'imana mu ijuru ryayo ryera tubanye na iteka amen icyo gihe urupfu ruzaba narwo rwapfuye kabutindi ngo niwe mwanzu uzapfa bwa nyuma nta makuru mufite narwo ruzapfa rwo katsindwa urumva rujugunywe hehe mu nyanja yaka umuriro n'amazuku nitwa imana n'imana tubanye n'imana n'iteka ryose azaba ari umunsi wa karindwi ku bisi ibayeho tuzabisobanura ubutaha mureke dusenge imana ahubwo dusenge imana mu izina rya yesu murakoze cyane numvaga nifuza ko umuntu wese ushidikanya ku kujya mu ijuru yahaguruka mu mwanya we tukamusabira ubuzima bubaho budashidikanya ijuru nicyo mbasabye gusa haguruka ujya wumva ushidikanya ubu se nzajyayo mana izi ngeso se iyi mico yanjye se nzajyayo umuntu wese ujya ashidikanya akibaza gutyo ntiriwe mvuga ngo ibyaha ibi n'ibi nahaguruke mu mwanya we dusabe imana igutunganye amen ikwambike kudashidikanya urabishaka se haguruka rero dusenge imana urakoze cyane urakoze mwene data murakoze bashiki bacu bwira imana ngo nkuraho nkiza ikintu cyose cyatuma nshidikanya ubugingo buhoraho urakoze nshuti yanjye nimwizire hano muze hano ngwino muze umuntu wa mbere nahagarara hano imbere yanjye kuri esikariye n'undi ushaka wese ahaguruke aze dusengere icyo kintu ubishaka aze nivuga uti yesu hari ingeso zanjye numva umwuka muritse zituma ashidikanya kuzajya mu ijuru izi ngeso zimbabarire turagusengera imana urakoze mwene data nawe urakoze cyane karibu mwene data nawe niba uje hano ngwino urakoze imana iguhe umugisha dusengere icyo kintu murakoze cyane dusenge ndashaka ko muzehe pasi rujurama atambuka akaza agasengera aba bantu mana yacu ishobora byose mu izina ry'umukiza wacu yesu wuzuye imbabazi n'ubuntu no gukiranuka n'ibyawe iteka niyo mpamvu ijambo ryawe rimanuka kugira ngo ritwigishe aba bene data n'abashiki bacu baje imbere yawe ni wowe baje bagana kirisito yesu imbabazi zawe ni nyinshi ubababarire kirisito yesu
weze ubatunganye babari ibyaha n'ibicumuro byo bagendeyemo ntabwo bagutunganiye biyumvisemo ko bakwiriye kuza bakugana bagusanga ntawa gusanze ngo muheze ntawa gusanze ngo musubize inyuma niyo mpamvu bapfukamye imbere yawe mitima yabo baciye bugufi baraguhindukiriye Kristo Yesu ubababarire rwose ubababarire ubatunganye ubacure inkamba zibavemo bahindura icyuma cyawe ukoresha mu izina rya Yesu Kristo wicaye ku ntebe y'ubuntu n'uyu mwanya urahamagara buri saha n'igihe cyose wingingira abantu ngo abarushe bose n'abaremerewe baze bagusange nawe urabaruhura bemere kuba bagaragu bawe Kristo Yesu uyu mwanya barabikwemereye ubababariri ushire ibyishimo n'umunezero mu mitima yabo banezerwa kiza kawe tubisenze mu izina rya Yesu amen. Imana ihumure.